Mwami twongeye gucishwa bugufi imbere yawe no guhishukirwa neza kuri Imana sumba byose urengeye byose mwami Imana izina ryawe ryari dutera ubwoba kurivuga ariko aradutinyuye mwami ubu umugaragu we Pawulo yavugaga ngo twegere intebe yawe y'ubuntu tudatinya tubarirwe ibyaha byacu kugira ngo uduhe ubuntu ngo kandi ubwo buntu uzajya ubudutabarisha mu gihe gikwiriye rero dutinyutse ku imbere yawe tukubwira kuri Imana yacu dutinyutse ku imbere yawe tukubwira ngo utwoze utweze udutunganye ibidutandukanya nawe ari byo byaha ubitubabarire ubidukureho rwose utwereze kugira ngo uyu mwanya tubere umwanya mwiza kandi ijambo ryawe ritunga ubugingo bwacu reka icyubahiro cyose n'igitinyiro cyose byawe ku bwa Yesu Kristo umwami wacu amen mwicare Yesu ashimwe cyane nanjye kubabwira ko nguwe neza rwose kandi uyu munsi Imana yangiriye neza no kuri haleluya numvaga mbikeneye maze iminsi nsura amaparuwase ibyumweru bishize uko bikurikirana ngira ngo bine twari mu bucuti kandi bwa rukomo tuvuye nsubira muri katedrale kuri Pentecote twari muri katedrale Imana iduhaye ibihe byiza ariko nanone numvaga nifuza kongera kugira ibihe byiza cyane hano kuko ngo kuba mu Mana n'ubuntu bugeretse ku bundi haleluya buriya inshuti za Yesu hari igihe bajya banyuvura bakaririmba indirimbo zo bazi nkunda sashimwe cyane indirimbo mu kanya baririmbye ijya intwara ahandi hantu haleluya niba ari mwe mwabigendere kugira ngo munyuvure niba ari Imana yabayoboye ntabwo mbisi ariko byose bifatanyirije hamwe kunezeza umutima wanjye haleluya reka mbabwire mu buzima njyewe mureba uko ndahangaye imbere yanyu mu buzima ikintu kijya kimfasha kijya kinyubakira ubugingo kijya gituma mbasha kugerageza akabaraga kongyangira rimwe na rimwe mu buryo bwo gukora ibyo Imana ishaka ni ukwibuka haleluya ni ukwibuka n'igihe nagiye mu ntege nke numva byanze mbwira Imana nti nyibutsa hakageza igihe nceceka mwumva ndashaka gucicika ngo numve ko Imana inyibutsa haleluya sinzi namwe niba hari ujya asenga akavuga igihe kikagera kumva arashaka gucicika ngo yumve icyo Imana imubwira haleluya iyo Imana inyibukije rero ikanyibutsa inzira nanyuzemo ikanyibutsa ahangaha ikanyibutsa ibyaha byanjye ikanyereka imbabazi zayo ikanyibutsa aho yankuye iranyubaka ikankomeza nkatera izindi ntambwe haleluya hari igihe nigeze kumva ngiye kubivamo numva byanze rwose namaze kuvuga ngo mu mbaraga zanjye njyewe ndabiretse ndekeye aho ngaho ntangiye gutekereza gusubira igahene nako gusubira Nyagatare twari dutuye igahene icyo gihe Imana iransanga nijoro ntabwo nzabyibagirwa byari tariki 28 z'ukwezi kwa gatanu 2007 Yesu ashimwe tariki 28 z'ukwezi kwa gatanu 2007 mbona iyerekwa rikomeye cyane Imana inyereka ibintu kuva ndi uruhinja nkambakamba ibintu ntazi ngiye ntibuka nkambakamba nzenguruka ahantu inzoka zo mu ishyamba zinshi iruhande ngenda nkagera mu nzu bakamfata bakamagatira za nzoka zanciyeho zigenda ndinda nkura ndi umwana ngera muri segonderi ngera ahantu mu mirimo nanyuzemo yose inyereka uwo munsi uko nari meze numva bya bindi byose byandizaga icyumba nasengeragamo cyari cyuzuye amarira hasi aho nasengeraga hose mbona bibaye ubusa imbere yanjye numva nuzuye amashimwe ndavuga ngo Mana ntabwo n'umunsi n'umwe nzongera gusenga ndiri imbere yawe sinzongera nzajya ngushima nkwereka ibyo wakoze kandi kuva uwo munsi kugeza uyu munsi sinjya n'akama ngo mvuge ngo ibintu byakomeye ngo mvuge ngo mfite ibibazo oya Imana yanyeretse amashimwe mbona ukuboko kwayo ndavanga yakoze ibi byose umva nta n'ikintu kizigera kiyikomerera izakora n'ibindi haleluya
numva ndafashijwe pe ibintu Imana yanyeretse uwo munsi tariki 28 z'ukwezi kwa gatanu 2007 icyo gihe nta gahunda nari mfite ko umupastori icyo gihe nabonye nambaye imyenda ya kibishopu nta gahunda abapastori bari bari icyo gihe barabizi ijya kwa pastori nta gahunda nari mfite ngira ngo imbere yabo barabizi iriya katedrali ntabwo yari yubatse icyo gihe hari ibishuri byari hariya narayibonye uko imeze uyu munsi ibyo nabonye uyu munsi nibwo ndimo mbibona imana yanyibukije iryerekwa buri buke nkaba umupastori nkaba bishopu igihe nabaga bishopu bwa mbere 2017 mbona iryerekwa rigarutse mu gitondo cya saa cyenda aho ngaho aya ndavuga mana we numva nibutse bya bindi yanyeretse ndavuga mana urampamirije ukuntu naje kongera kurobanurwa kwicazwa mu ntebe ku bishopu tariki 28 z'ukwezi kwa gatanu ejo bundi 2019 sinzi ukuntu nayo matariki yahuye ntabwo nari mbizi ariko byose njye ngira nkabihuza nkongera nkibuka nkavuga ngo mana uri imana isohoza amasezerano haleluya rero nshuti z'imana mureke mbabwire waba ukura uko ariko kose niba mu mutima wawe waramenye kristo ukamwizere ukamuha ubugingo bwawe umara amashi utabeshye udashushanya ndagira ngo mbwiye ngo ntacyo uzaba haleluya mbisubiremo none ahangaha niba waramuhaye ubugingo bwawe ukamuha imigambi yawe umara amashi mu mutima wawe ubishaka rwose no muri cya gihe cy'intege nke zawe ukibuka kumwibutsa ko wamuhaye ubugingo bwawe n'intege nke zawe umara amashi utabeshye ndakubwiye ngo ntacyo uzaba haleluya iyo mbyibutse ibyo nkabyibuka ngo umwami wanjye yaranyemeye uko narindi kose muri ayo mateka njye njya avuga ngo amateka yanjye ni mabi imana yarenze ayo mateka ikanyemera uyu munsi ikaba ari imana yanjye nkorera uyu munsi ikajya imurika imbere y'ubwoko bwayo ngo bamenye ko ndi umukozi wayo yishimira amateka waba ufite ayo ariyo yose uko yaba ameze uko ariko kose iyo mana irakwemera nawe haleluya twebwe abantu turi babi hari ubwo tugenda ku tuntu dutoya tw'amajwi tukananirwa kutuva mu mitima ariko imana izi ibyo birenze ikagera witanga umwana we yesu kristo ngo atubambirwe ku musaraba tubabarirwe ntitwireba tukigaya abantu b'imana imana iduha ubuntu bwayo itwitse haleluya umuntu yigeze kumbwira ndi gahini nimugoroba arampamagara yari yaje gusengera iwacu mvuga ubutumwa mbwira abanyagahini ibintu byinshi mbabwira ko nari umunyabyaha mbabwira ko imana yankijije ndababwira ni jyewe ndi uw'imana yahinduye kandi ndi ubuhamya bwo kugira neza kw'imana nimugoroba arambwira atari ko ibyo bintu wajya ubyihorera ukareka kubwira abanyagahini ibyaha byawe kuri bishopu uba utesha agaciro ubu bishopu bwawe ndamubwira ahubwo imana izajya inyibutsa n'ibindi ntibuka mbibabwire byose bamenye ko imana ikiza abanyabyaha haleluya haleluya umuntu twigeze guhura anzi yarajya ajyaga mbona ahangaha yaranzi nyagatare arambwira ati buriya kuko ntushushanya abaporoso tibura abaporoso ntubashushanya ati wafashe agahe kawe uragenda winjizamo muri diyoseze ndani ati birinda abagabo bararangiye nyine uramurangije nta kindi cyagutwaye ati amafaranga uzayarya kuba wamenya aho amafaranga ati umuyoboro w'amafaranga warayo ati ubwo ni koko uri siriyasi ubu uri umwangirikani uri siriyasi ntubashushanya ndamubwira reka nkubwire ukuri imana data twese iriya umutima irabizi ntabwo mbashushanya ntambwe ntabwo mbashushanya pe ahubwo ngewe ndushaho gucishwa bugufi cyane iyo mbitekereje wenda hari n'abandi babitekereza ko nshushanya reka mbabwire ntabwo nshushanya mu izina rya kirisitu haleluya
nibura mwebwe wenda muranze munzi ndu munyabyaha munzi nkora urugomo bakazora batwara abana gakazana twari duturanye twabana umunota kuwunda arabizi na madamu wegene tibaranze cyane ariko kimwe mu byo nyashimira Imana kandi bituma njya nkomera nkavuga ngo mwana wambonye ku munsi mu bindi umunyabyaha urivuguruza ijambo ryawe rivuga ngo umunyabyaha ntabwo uzamwibuka nk'umukiranutsi ku munsi azakora w'icyaha Imana ijya yivuguruza ibyo bintu ikagira imbabazi zayo ikatubabarira ikaduha indi shansi yindi reka mbabwire z'Imana uwumva afite ibyashitikanye uyu munsi Imana ikubwire ngo ni Imana ibabarira ni Imana ihindura ni Imana ikunda abakiranutsi kandi ikabazirikana haleluya rero ibyo bijye bitwibutsa ibihe byose duhore ituremera kwibuka gutuma dukomera tugashika mahali twahagarara haleluya utibuka ntabwo waguma mu mwami wacu ko abantu turibagirwa rwose tukadamara haleluya mu minsi yashize naciye ahangaha nihuta njya kamate muzee Karuta ndashimaga Imana ashimana ko yamukije covid ku myaka afite ijana n'ingahe arwara covid abari bafite imyaka 40 n'ingahe barapfuye ashima Imana mu myaka ye nzamukanya naciye kamate ndeba amazu y'abantu bubatse ndeba amazu y'imitamenwa ibitwe asa neza asize amarangi meza nibuka amashitingi yari ari ahangaha nibuka inzara yari iraha muri 2007 njya kureba abantu nkasanga abana baboroshe barasinziriye basa n'abapfuye ndeba karangazi ndahagarara hirya hariya n'imodoka mvamo ndeba imisozi nza muri biganza nshimima haleluya abandi nibibagirwa mwebwe ntimuzibagirwe haleluya reka mbabwire twese ayo mateka ko tuyazi nanjye ko nibuka yanjye kazora abantu bibagirwe bibagirwe twibagirwa ahantu twaba tuzana ibijumba tubisuka ngaha kuri komine abantu barwanira ibijumba none uyu munsi abantu barahitamo ibyo barya abantu barubaka amazu y'imitamenwa natwe turahagara tukavuga ngo hariya ni iwacu hari umuminisitiri wigeze kuza kudusura 1999 none prefera mbwira ati Manase wowe uradutegera ku muhanda turagusanga ku muhanda noneho ndirata nari mfite moto ndavuga ngo moto yanjye ndayigendaho imbere yabo mbayoboye tugeze kizira kome umuminisitiri arahagarara abaza prefe noneho prefera mpagara twagiraga ibyombo arambaza ngo minisitiri arimo arambaza ngo iyi ni komini igira abaturage nangwe uyobora ibiti ati imibare murayibeshya twari kizira kome hariya mu by'ukuri ndambwi ni hariya hose hatuye abantu ati bari yezi ko nta muntu mareba ntihariya munsi y'ibiriya biti byose biriya ni abaturage arambwira ati urabeshya ati ati komine ntabwo ikwiye kuba ari komine ni abantu bahari none ntabwo ari komine ni iwabo w'abantu hameze neza abantu barakeye barasa neza haleluya niti nibagirwa n'ibindi nibyo ntituzabyibagirwe haleluya rero uyu munsi Kanoni arashima Imana nibutse gusa kubibutsa ibyo kuko ijambo ryanjye nshaka tuganira ni ijambo ryo kwibuka kuko ntabwo washima utibutse ni ijambo ryo kwibuka kandi niryo nahereho mbabwira ngo ikintu kijya kimfasha mu buzima bwanjye ni ukwibuka haleluya rero ayo magambo afasha ndagira ngo natwe adufashe uyu munsi Imana tuyobore umwuka wera akoresha umwanya muto mfite ayaguri cyane abanyayisiraheli bwari ubwoko bibiri ivuga ngo butagonda ijosi bari abanyamahane bibagirwa vuba cyane ariko bari abanyamugisha ukomeye ko bari bafite Imana ibaba hafi ibihe byose ngira ngo kuko Imana yababaga hafi buri kanya ikabakorera imirimo idasanzwe ikabarwanira mu buryo budasanzwe ikabaha imbaraga batakabaye bafite ari izayo zibakoreramo byatumaga badamarara bakibagirwa vuba ngira ngo umwana w'umutesi burya abashaka guteta buri kanya iyo utamutetesha ribagirwa agahinduka niko bari bameze ariko si bo gusa natwe nuko
Hallelujah. Natwe nuko twibagirwa vuba. Umwana w'umuntu anezezwa n'ikiza iyo atakibona nk'uko yagishakaga, aribagirwa agashakisha ubundi buryo. Imana yajyaga ibibutsa amateka yabo. Muri iki gice badusomeye cya munani mu gutegeka kwa kabiri. Reka nsome ku murongo wa gatatu. Harimo ngo nuko yagucisha bugufi kurindira kwicwa n'inzara, ngo ikugaburira manu utaruzi n'abasekuruza banyu batigeze kumenya, ngo kugira ngo ikumenyeshe yuko umuntu adatungwa n'umutsima gusa, ahubwo yuko amagambo yose ava mu kanwa k'Uwiteka ariyo amutunga. Arangije arababwira ngo imyenda yawe niyagusaziragaho, ngo kandi ikirenge cyawe ntabwo cyabyimbaga muri iyo myaka uko ari 40. Reka maze mera aho ngaho. Hari umuntu w'umudokita iyo mvuga ubutumwa hari ubwo nshisha ibintu byo gusetsa. Hari umuntu w'umudokita muri Jenoside yarahunze ava i Rwamagana, agenda yiruka, aragenda ageze i Kigali azinywa ari busange ubuhungiro, yumva inkotanyi zitaragerayo. Ageze i Kigali asanga na bene wabo nabo barimo bariruka, akomezanya nabo bariruka, baragenda bagera ku Gisenyi. Bageze ku Gisenyi basanga abandi bariruka, akomezanya nabo muri Kongo. Ngo ageze muri Kongo hashize iminsi bati inkotanyi zidusanzanga, ariruka yaruhungiye Senegali n'amaguru. Nana ageze Senegali ngo mu nkambi bashakisha ubavura, barabaza bati ariko hano hari umuntu witwa umudokita, niba ari umudokita, niba ari ibyo yita ntabwo tubizi. Barebye basanga uko yahunze ahungana agapapuro ke, baravuga ati wa muntu n'umuganga. Abazi umuntu abona birakunze, baravuga ati wa muntu n'umudokita. Nana waza kugaruka mu Rwanda nza kumubaza, ndamwine ikintu cya mbere buba usibye Imana ni iki? Ati ni ibintu bibi, ni ikirenge cyanjye na diplome. Yesushi ati kuko ikirenge cyanjye cyamvanye i Rwamagana kingeza Senegali. Ati diplome nayo yamesheje akazi n'uyu munsi ndacyariho. Naramubwire icyo kirenge wajyawe n'Imana na diplome wayawe n'Imana, ujye wubaha Imana kuko n'uyu munsi nikuronkesheje ibyo ufite. Abanyayisraeli bagendesheje ibirenge, Imana yabibutsaga aya magambo amaze iminsi imyaka 40 bagenda. Ariko Uwiteka arabibutsa ngo imyenda mwambaraga ntigeze ibasaziraho na rimwe. Irabwira ngo nubwo mwagenze urugendo rurerure, ibirenge byanyu ntabwo byigeze bibyimba. Narabaritse mbarindira imibiri, mbarindira icyubahiro, ntimwambaye ubusa. Ngo igihe kiragera murasonza, mbamanurira manu n'abasogokuruza banyu batabonye, mbaye amazi nyakuye mu rutare rukomeye, mbakorera ibintu byinshi. Kandi ntabwo narekeye aho gusa, nibyo nibwira kubagirira ni ibyiza, kuko muracyari mu rugendo, muracyakomeza, aho mugiye kujya ni heza cyane. Haleluya. Hari amazi atemba, muzarya muhage, ntimuzicwa n'inzara, muzabona zahabu na feza, muzubaka amazu meza, ni igihugu cyiza. Abanzi banyu nibabatera nzabarwanya mbatsinde, nzabagirira neza. Ariko nimumara kugerayo, ndagira ngo mbabwire nyamuneka, ntimuzagire mute, ntimuzibagirwe, ntimuzarye ngo muhage ngo mwibagirwe ibyo Uwiteka bakoreye, oya. Ntimuzishyire hejuru ngo mwizamure ngo mvuge ngo murakomeye, oya. Ahubwo muzibuke yuko ari njye wagize ne wabashoboje kuronka ubwo butunzi. Aravuga ngo uzirinde we kwibwira uti imbaraga zanjye n'amaboko yanjye nibyo byamesheje ubutunzi, ngo ahubwo uzibuke Uwiteka Imana yawe, kuko ari iguha imbaraga zikuronyesha ubutunzi kugira ngo ikomeze isezerano yasezeranije indahiro na basogukuruza banyu, ngo nk'uko igira ite irikomeza no muri iki gihe. Haleluya. Imana yacu ntabwo ari Imana y'amateka, ntabwo tuyishimira ibyo yakoze gusa, nta nubwo tuyishimira ibyo irimo gukora uyu munsi, tuyishimira n'ibizaza izakora kubw'ibyiringiro dufite bihora n'ibizima muri yo ibihe byose. Haleluya. N'inkoro yanjye Imana yayikijije, ndumva nguwe neza. Haleluya. Nimureke mbabwire, Imana twamenye ntabwo ari yo gukereza, ntabwo ari yo gukerensa, ntabwo ikorera mu bihe byayo ngo ibindi bireke gukora, ikora ibihe byose. Uwamatanye nayo akayiba imbere agatitiriza mu buryo bwose bushoboka, yaratubwiye ngo izabana natwe, ntizadusiga, ntizaduhana kugera ku mperuka y'isi. Haleluya.
abayomye bagakora ibyo yishimira bagendana nayo iminsi yabo yose yo kubaho n'Imana rero itakurera ngo ikureke ibice bine Yosua harabanga ubwoko bwose bumaze kwambuka Yorodani Uwiteka abwira Yosua ati robanura muri aba bantu abagabo 12 mu miryango yose have mu umwe umwe ubateje kuti nimutora amabuye 12 muri Yorodani hagataho abatambyi bari bashinze ibirenge muyambukane muyashyire aho mugandika iri joro Yosua hera ko yamagaza abagabo 12 yarobanuye mu miryango y'Abisirayeli yose umwumwe arababwira ati nimunyira imbere y'isanduku y'Uwiteka Imana yanyu muri Yorodani hagati umuntu wese ateruye ibuye aryishyire ku rutugu nk'uko umubare w'imiryango y'Abisirayeli ungana kugira ngo bibe ikimenyetso muri mwe kera ubwo abana banyu bazabaza base bati aya mabuye ku bwanyu ni ikitegererezo ki muzabasubize muti amazi ya Yorodani yatandukanye ni imbere y'isanduku y'isezerano ry'Uwiteka igihe yambukaga Yorodani amazi yayo agatandukana kandi ayo mabuye azaba ikitegererezo kiwutsa Abisirayeli iteka ryose ibyababayo Haleluya. Nakomeje kubabwira ibyo Abisirayeli. Abisirayeli Imana yabakoreye ibintu bikomeye cyane muza amateka ya. Ngo bamaze kujya muri Egiputa bahunze inzara. Imana yari yarateguye Yosefu yarababanjirije. Basanga Imana yateguye Yosefu, basanga Imana yamuhaye ubutware, basanga afite ubushobozi bwose bwo kubagaburira, abasabira umudugudu aho bajya, abasabira ibyo kurya. Bararya bamera neza. Igihe kiragera barasonza babona ibyo kurya igihe kiragera ngo umwami wari ubaza avaho hajya utabazi aravuga ati abantu bagiye kudutera ibibazo mubakoresha uburetwa mubahemukire bishoboka bananirwe baca mu bikomeye ngo igihe kiragera bararira amarira yabagera ku Uwiteka Uwiteka hamagara Mose aramutegura ati genda ujye kuzana ubwoko bwanjye so isezerano ryanjye nasezeraniye sekuruza Abraham baze mu gihugu gitemba amata n'ubuki bajya i Kanani inzira yo kuva muri Egiputa kugera i Kanani yari inzira ndende yari inzira y'intambara yari inzira y'ibibazo yari inzira y'inzara Bibiliya iratubwira ngo hari inzoka z'ubusabwe mu butayu iratubwira ngo hari inzara ariko muri ibyo byose Imana yagiye ibacira inzira ikabarwanirira ikabaneshereza ikabagaburira ikabaha ibyo byose Bibiliya tubwira ngo hari igikorwa gikomeye Imana yakoze ubwo bendaga kwambuka inyanja itukura Farawo n'ingabo ze bakurikiye ingabo za Farawo zibakurikiye ngo bageze imbere ya Yorodani baravuga turarangiye imbere ya inyanja itukura baravuga ati birarangiye Imana ibakorera igitangaza gikomeye ikoresheje inkoni ya Mose amazi aratandukana ngo banyuramo bageze hagati Imana ibakorera ikindi gitangaza gikomeye cyane ngo bamaze kwambuka Abanyegiputa bose bagera bate ngo birohorera mu nyanja n'amafarashi yabo n'intwaro zabo zose ibakorera icyo gikomeye baramuka bageze Yorodani hakurya y'inyanja itukura amoko y'abanzi babo ntabwo yarabahaye amahoro bahoraga barwana uko bwije uko bukeye baragenda ngo igihe kiragera Imana irababwira ngo noneho mugiye kongera muvanga mucyamike mugende none imbere yabo hari Yorodani imaze kubarwanira imaze kubaneshereza ayo moko ngo bambuka Yorodani nayo bayicaho yumye Imana itandukanya amazi aya magambo dusomye Imana ashaka kugira ngo Abanyayisraeli bayishukirwe neza umurimo w'Imana ariko babere urwibutso rukomeye rudasanzwe ngo ubwira Mose ngo ababwire ngo bitorere amabuye hagati muri Yorodani hahandi humutse ngo mu miryango 12 baterure ibuye none bayazamure baci imbere y'isanduku y'isezerano kubera ko ayo mabuye yagombaga kuba urwibutso ruhoraho rubibutsa imirimo ikomeye y'Imana ngo bazakoresha urwo rwibutso
kujya babwira abana babo imirimo ikomeye n'ibitangaza Imana yakoze mu butayu. Yesu ashimwe cyane. Reka mbabwire inshuti z'Imana. Imana idukorera ibikomeye kugira ngo tuyimenye. Ijambo ryatubwiye Imana ibwira Abanyayisraheli ngo yabacishe bugufi yemera ko bicwa n'inzara kugira ngo bamenye ngo hari Imana ikiziza, ngo hari Imana igabura muri cya gihe cyo gusonza. Irabemera bicwa n'inyota kugira ngo bamenye neza yuko hari Imana imeza amasoko mu kidaturwa, ngo bamenye ko hari Imana ibaha amazi babuze amazi. Ibemerera guhura n'abanzi babo ngo barwanye, noneho muri kwa kugira ubwoba babona ukuboko kw'Imana kwabarwaniye kukabaneshereza. Udaciye mu bibazo ntabwo ushaka kubona ukuboko kw'Imana kugucisha muri ibyo bibazo. Hari ubwo ibikorera kugira ngo twibutse ko ari Imana yacu, ariko iyo umaze kubibona ugahishukirwa neza kw'Imana yawe ari ikurwanira ikakuneshereza, ugahishukirwa neza ko ukuboko kw'Imana ariko gutumye ugihumeka wowe ubigenza nicyo ushaka kubona. Hanzangara abantu bavuga ngo Imana ntibaho, ngo ibiki n'ibiki. Ndagira ngo ubwize ukuri, wa wundi usakuza ngo Imana niriho, uzamubaze muri cya gihe cy'amagorwa iyo cyakomeye atabaza izina ry'Uwiteka. Ashobora kuvuga irindi zina, ashobora kuvuga mu bundi buryo, ariko bazi ko hari izindi mbaraga zigomba kumurengera muri cya gihe cy'amagorwa. Twe dushima Imana ko twamenye Imana Data wa twese, Ise w'Umwami wacu Yesu Kristo, ishobora byose idashidikanywaho. Abanyayisraheli banyuze muri ibyo byose kugira ngo mu gihe gikwiriye nabo bahagarare mu cyimbo cy'Imana, babwira abana babo ngo hari Imana y'amateka yakoze ibikomeye itumye n'uyu munsi uri mu rwibutso rwanga. Imana ishimwe. Njyewe naganiriye na Kanoni ambwira umugambi afite. Gushima kwe icyo ashaka ni ukugira ngo urwibutso rw'imirimo ye uyu munsi rufashe kugira ngo itorero rigire urusengero rufatika. Ndagira ngo ubwire ngo urusengero runyuranye na ya mabuye yo muri Yorodani. Amabuye ni urwibutso, ariko urusengero ni presence y'Imana ihoraho. Haleluya. Ruriya rwibutso bashyizeho ariya mabuye rwabibutsaga imirimo ikomeye Imana yakoze mu bugingo bwabo. Ariko ndagira ngo ubwire ngo urusengero iyo rwubatswe nk'uko Imana yasezeraniye Salomo, ikamubwira ngo nimara kubaka urusengero mukamara kururimbisha, ngo ndagira ngo usezeranire ngo amaso yanjye azahora muri iriya nzu. Haleluya. Kandi ngo nibasenga berekeza w'iyi nzira ngo nzabumva ndi mu ijuru mbakorera ibyo bifuza. Urusengero ni urwibutso ruhoraho rw'imbaraga z'Imana. Niho tujya tugapfukama tukabwira Imana ngo imenye ibyacu. Niho dusubirizwa, niho tubonera amahoro. Bibiliya iratubwira ngo Dawidi baramubwiye ngo agiye mu nzu y'Imana ngo agira ati ngo aranezerwa. Ni urwibutso ruhoraho, ni urwibutso ruzima, ni urwibutso runyuranye n'uru nguru. Bibiliya itwereka ibintu byinshi, ibihe byinshi abizeraga Imana bajyaga bubaka urwibutso. Yaba ari amagambo nasomaga mu gitondo, Yakobo amaze gutandukana n'ababyeyi ngo agende yageze ahantu, noneho ngo mu gahinda mu bwoba mu kuruha araryama arasinzira, ariko kubwira urukundo rw'Imana rusoza isezerano ryayo utitaye ku muntu ku giti cye n'ibyanyuzemo, Imana iramusanga ngo aryamye ahantu i Beteli yise Rwibuye, ngo Imana iramwiyereka ngo abone abamarayika bazamuka abandi bamanuka. Imana ngo yari hejuru y'urwo rwego, ngo irangije amubwira ngo nzakurinda. Haleluya. Ngo nzagendana nawe kandi nzakugarura ahangaha. Haleluya. Ngo arangije ryawe yiseguye ngo arihindura urwibutso rukomeye. Bibiliya iratubwira ngo yasoma butaherayono ya Elayo, ngo arangije arushyiraho aruhindura urwibutso ahita i Beteli. Inzibutso ni nyinshi zubakwa, ariko ndagira ngo ubwire uyu munsi ngo urwibutso nyarwo rusumba izindi nzibutso. Izo ntabwo zigeze zubaka Abanyayisraheli ngo zibahindure, ariko urusengero rurahindura. Haleluya. Urusengero rurahindura, urusengero rurarema. Urusengero nizo mbaraga z'Imana muri twembwe. Haleluya. Rero kubaka urwibutso rw'urusengero ni ikintu gikomeye. Wahisemo neza.
Hallelujah. Mwai sema neza kuwa kurusenja hanga. Imana tujira nezi gaini. Kuwa kakatedrali. Mwese mwabi jizemuru hare. Habuganzi wa jiliku mwansi tukwaza ganga umuli fundraising. Mwana wanubwa seba shushi. Wali wawona kwa kawana mafaranga. Ari pati. Ari mwansi mkuru. Buri muna ahaguru katinje nazi mwumbi magana tatu. Aneze wagu wenezi. Ubunda wandi usanga wahi chinyamenya kambi ngombi chumahi chinyamenya awandu wakatangi ngombi magana banezerewe bakatangi imasa banezerewe yasa hima nyamaka namulia katedrali ngamuka maa ururu senji nunibishu kukutu lusangu tumunwese yifuza kuwamu ujururewa imjiza vili mbiyose uibu kabita angabose ubamu jishwa jiri hallelujah ndajira ngombabu gire ngumani shijichiru mlimo wani kandi nukumva mwaritanze ndagira ngo nanga itangaza nyivuga ubutumwa abantu mwitanze uyu munsi mutarasoza mugerageze musoze kuko uyu mwaka uwe uri amwenda guruseje bizagira mu kwezi kwa 12 wabanye haleluya nako tuzawibumukana 2022 opi ndiyo nje kubwira kugira ibyiringiro byinshi kwizera kwanje ni imana yanje yaduhaye iri torero naho tugeze ndumva muri jewe mu kwezi kwa 12 bizaba byararangiye dushaka kuzakora umunsi mukuru mbere y'ukwezi kwa 12 tugahimbaza imana haleluya kandi reka mbabwire imana ndumva iyi imana mureba nimushaka muyizere ibindi mu biva ubwo ako karakanyuzemo kuba nashaka kubereka ikintu cyitwurwibutsa igihe kizagera twe tuzasaza ariko abazaza nyuma yacu bazajya bagereka ine bavuga ngo hari abantu b'Imana bitanze bubaka urwibutso ruhoraho hano muzasaza ariko rero rusengero ruzahoraho haleluya n'abana bazaza bazavuga ngo hari abantu Imana yakoresheje nyamara ababyeyi bacu ari cyo bakoze ndagira ngo mbabwire iki ngiki kuko Imana yakinyibukije mwa bantu mukuze mwa ababyeyi mufite abana hari ikintu mugomba kumenya tugomba kubaho ku bwacu tukabaho no ku bw'abana tuzabyara uko generation zigenda zikura uko haza ubumenyi budasanzwe uko izi mbuga nkoranyambaga zigenda zizamuka ndagira ngo mbabwire ngo usibye Imana yonyine no kumenya Imana no gukunda Imana no gukizwa niko bigabanuka uko abana binjira mu iterambere bakururwa n'isi niko agakiza kagenda kayoyuka dushatse twakubaka inzibutso abana bakazabaza ngo ibi ni iki tukavuga ngo kera twarakizwaga namwe mukijwe nkatwe mwa banyamugisha mugakizwa ku bw'abana banyu bazabakurikira niko umurimo w'Imana ugenda wuba haleluya tujya tujya hanze tukareba muri biriya bihugu uko abantu bitwa umunezero wabaye umunezero ibyo bakeneye byose barabibona umuntu yigeze kumbwira ati jyewe musabiye umugisha aravuga ati jye nta mugisha nkeneye mwisabire mwebwe muri Afurika muri abakene twebwe twabonye umugisha wacu kera urumva ambwira ngo ibyo Imana yagomba kuba yarabibahaye byose ngo nabyo bakeneye ndabwe ayuswa ati twebwe Imana yaduhaye ibyo dukeneye byose nacyo umva frigo turazifite ibyuma byoza ibyombo turabifite iwanyu mwogesha amasahani imashini natwe nazo tugira mwogesha se imyenda imashini ni bamwe barayifite abandi ntibayifite none se ukabona ko ibintu byose abifite anyira atambwira amagambo akomeye mugabo ararakara nasubiye 2018 nsanga umudamu Imana yamwiyeretse ko ari Imana isumba byose imwereka ko ifite ubushobozi burenze ubw'umwana w'umuntu baramubaza yagendanaga amara mu ibaga asobanukirwa ko ari Imana aravuga ngo azasaza aba mu bitaro afasha abarwayi bo mu bitaro kuko amenye inshingano agomba gukora byari byo kuvuga ngo umugisha yarabonye kera byaramurangiranye kera aravuga ati mbonye Imana mishukiwe Imana reka mbabwire abantu bima ibyo ugomba gukora bikore none hakiri kare ibyo ugomba gukorera Imana bikorera Imana hakiri kare ugize umugisha umuye amaso yawe ikweretse ibyo yagukoreye mu mutima wuzuye amashimwe yikorera hakiri kare ntabwo uzabikora ejo utakiriho uzisuzabaho ryari kugeza ryari bikore nonaha
upfe udafite umwenda uvuge ngo abana banje muragenda ubahaye birarangiye Yesu ashimwe njya mbwira abana banje nkababwira mwabana b'Imana nkanguka saa saba nkabahanga ugasami nkabasengera njye uruhare rwanjye mba narurangije niwitwara ukwawe n'akazi kawe Imana ntizambaraho ibyaha byawe ibyaha ni gatozi n'agakiza ni gatozi nkabibabwiza ukuri kose ibyo tugomba guha abana bacu turabikoresha mu mbaraga zacu zose naba ndwaye naba ndi muzima ngomba gufata umwanya nkasenga nibatanyigiraho njye ibyanjye nzaba narabirangije ariko ndakora mu mbaraga zanjye zose ngo mu gihe cyanjye mbikore haleluya ntazapfana umwenda tugomba kubaka itorero uyu munsi ab'ejo bakazaryubaka ejo ab'ejo bundi bakazaryubaka ejo bundi kugeza igihe Kristo Yesu azazira ni inshingano twabo nitwibagirwa rero ntacyo tuzashobora gukora nitwibagirwa n'abana bacu bazibagirwa n'abuzukuru bazibagirwa n'abuzukuruza bazibagirwa biradukwiriye kwibuka tukazirikana tugashyiraho urwibutso ruhoraho rw'Imana isumba byose haleluya haleluya gusa natwe twagushyira tugatangira kwibaza byinshi ni bande ni bangahe batubanjirije ahangaha tutakibona uyu munsi ni bangahe ese twebwe twatanze iki ko twagendesheje amaguru ye muri 94 ntabwo narindi hano nari ku ishuri ariko muri iriya minsi ya 94 ngira mu kwezi kwa karindwi nagiye ahantu zaho imiyo ngiyo mura n'abanyarwanda bari bava ahantu za cyangwa ari kuri Lake Albert bashoreye inka barambwira ati tugiye mu Rwanda bari banyoye kanyanga bashyushye bavuga ngo bagiye mu Rwanda mu mashyamba ya mibwa bugabo forest ndabambwira ati tugiye i Rwanda muzagera i Rwanda n'izo nka n'amaguru mu minsi mikeya bari bageze ahangaha naraje mbasanga ahangaha barambwira ati twaraje dutyo duca hariya duca hariya dutungukirwa ndorwa gitimari n'amaguru na za nzoga banywaga ni iki Imana irabarindi barinda inyamaswa zo muri pariki barinda ibiki byose baraza bagera ahangaha hari uwo twahuye ndamubwira ngo kanyago we wakwibutse nibura niba umagirwa n'ibi ukibagirwa iriya bugoma forest wanyuzemo n'inyamaswa zaho ukarinda ugera mu Rwanda ahangaha nicyo cyonyine nawe wakibuka ko Imana yakugirira neza reka mbabwire tuzima buri muntu wese aza amateka ye buri muntu wese aza amateka ye yewe nanyoye inzoga imyaka ine ngira ngo gusa mu buzima mu buzima narabyanze narakijwe nageze ino naraguye imyaka ine ariko hari umunsi natwaye imodoka nkora akisida sinamenye ko nigeze nkora akisida naraje parika imodoka mu gitondo urebye nsanga imodoka yarangiye yose yashizeho niba zigenda kuri akisida simbizi nsanga imodoka parishoka yose yavuyeho amazuru ya yose yaguye niba zigiye nayikoreye ko ntigeze mbyumva ese abantu naryamye baraza barayikubita ntabwo nabimenye Imana uwo munsi naravuze ngo ndabiretse byose mbivuyeho kuko menye ko hari igihe ubwenge bugenda nunamenye kuriho iyo Mana ikubera amaso wakoze iyo mpanuka ikakurinda ikakubabarira ibyo byaha mu mbabazi zayo ni iki kindi wakora usibye kuzirikana ukavuga ngo umwami warandinze nanjye ubwanjye ntazi ko ndiho umberaho uyu munsi ndaho ndi kubera wowe wakora icyo nshuti z'Imana si ukwibuka tukazirikana Imana iduhe kwibuka tuzirikana haleluya kandi tuzirikana nta kindi dukora arega nta kindi Imana idushaka hari ubutunzi tugira se bwahazi ubwo Imana yifuza ntabwo Imana ajya yifuza ibyo tugira oya ni jeste gusa nta kamenyetso gatoya ukora ngo Imana ibone yuko ugize uti wishimye haleluya haleluya reka mubwire inshuti z'Imana Uwiteka dukora ibikwiriye nta na kimwe tumushinja nta na kimwe atakoze twakwica tukavuga ngo hari iki kibura
ngo mvuga ngo hari iki kibura nanjye nyitegereje mbere yuko nitanga nanjye nkitanga ngo mbi gitambo oya nana kimwe ntacyo atako nana kimwe yakman yarabikoze byose nyamavu nazijyana n'icyana ngo nirate ngo mvuga ngo ndi igihangange oya n'imbabazi zayo zonyine umwami ugukorera ibyo rero akakwibutsa ati dore no kuri wa musidara waruri dore no kuri wa musidara waruri dore na hariya nakubonyeyo aho se nakubonaga wigaragura mu ivata ryawe ariko narakubonye ndavuga ngo ubeho ndongera ndavuga ngo ya ubeho haleluya iyo ugirirwa ubuntu ukongera ukibuka ibyo uravuga ngo urabizi se mwami wanjye nanjye ndamara amashe no kuri waragoragoje none ndamara amashi oya sinzasubira inyuma haleluya kabuto oya sinzasubira inyuma ntabwo nzasubira inyuma na satana byumve sinzasubira inyuma kuko umutima wanjye wayishukiwe ibifite akamaro umwami wanjye yankoreye haleluya muzirikane kwibuka mwibuke imana mwibuke imirimo yakoze hanyuma nam mwiremere urwibutso ruhoraho imana ishimwe ko abanyayisiraheli imana yarababwiye ngo ayo mabuye nimuyakure hariya muyashyire ahantu ababere urwibutso ruhoraho none nagira ikikwibagiza wibuke uvuge ngo mana nyibukira hariya ni iki wakoze mu buzima bwawe imana ikwibukiraho yesu ashimwe cyane gahimu uyu ntabwo nari muzi kera cyane gusa nzi ko ari bazina ari inshuti yanjye nta n'ubwo nzi ko ari umwangirikano uhambaye 2007 njye twari dufite igiterane hari gahini njye kubona mbona umugabo yikoreye inkwi ku rutugu aratwara inkwi barajya guteka abantu bakarangaza kandi numvaga gahima ari umuntu ukomeye nyine njye kubona mbona gahima yikoreye inkwi arirukanka munsi y'inkwi barajya guteka njye mbona abagabo bikoreye amasafuriya niba njyewe icyo kintu nyibuka imana yakibagirwa niba se nibuka ibyo ndeba ibyo ntareba imana izi yabyibagirwa se hari igihe kigera ukabwira imana ngo mwami wanjye niba hari n'ibindi nakiraniweho ariko nyibukira kuri aka gake nagerageje mu mbaraga zanjye irakwibuka ikakugirira neza haleluya biradukwiriye kwibuka biradukwiriye kuzirikana kandi umva imana yacu ni inyambabazi inezezwa na gato cyane dukora kuruta uko abana b'abantu banezezwa n'ibinini twifuza gukora gato ikakuzirikana ikagambira neza kuri wowe maze ikagusohoreza amasezerano ikakugira neza ukava mu mashine ujya mu yandi uva mu mashine ujya mu yandi haleluya umva njye shima imana nibwo nyimenya ko imana yangiriye neza aho nabereye bishop w'ino diocese kandi ndababwiza ukuri si amafaranga kuko nayo mfite si ibindi bihambaye umva n'ubu buzima bene ubu ngubu haleluya n'ubu buzima kuza nkababwira iby'imana yakoze nkumva umutima wanjye uranezerewe bavuga ngo mwana numvaga nifuza kubivuga byose none nanjye ndabivuze ndabibabwiye bamenye kuri imana nkatahanezerewe nkaryama nkasinzira haleluya abwira abantu nisekera nguwe neza bakansezera baguwe neza manase nkata umva ibyo ni byo imana ijya impemba nkanezerewe haleluya ibyo ngibyo wabyumva se ukongera ukizamura ukongera ukigira igihangano ariko muzi ko umunyabyaha abibera akagira ubwoba nta kimwirutse akareba abantu akatajya kugira ubwoba akatajya kugira ubwoba ariko iyo imana igukunda ni ukureka mbabwire ukuri urema we urema ukanezerewe haleluya karangazi mwamba bari iki kintu mukacyumva ko imana ikabagirira neza haleluya imana izabagirira neza kapitene ndakwakiriye yesu aguha umugisha nakiriye abantu kapitene sinanamubonye kandi uyu ni umuturanyi wanjye turabana igahe n'umunsi ku wundi aha ni iwacu ntiwumve mvuga gutyo ngo ugire ngo aha ni iwacu my friend utagira ngo natonesheje kapitene aha ngaha ni iwacu aha niho hantu hambere nabaye mpaba haba iwacu ubwo rero ubwo iyo uri iwanyu mubwirana amabanga nyine yayandi yo mu nzu
Yes, ahimba. Inyeshuti yacu n'umuntu witanga cyane n'umuntu ukunda umurimo w'Imana kapiteni Imana ijye imuhe umugisha kandi no kuba ari ahangaha ahubwo nahise nsobanukirwa neza ko ari inkora mutima cyane Imana ibahe umugisha rero ndabashimiye numvaga nifuza kubabwira iki kintu bana b'Imana ngo mukizirikane mukimenye nimunanibagirwa n'ibindi nibura aka gahe gato tumaze ahantu twibuka imirimo ikomeye Imana ikoze kandi iyo tuyibutse nta kindi tuzamura amashimwe tukavuga mwami turagushimiye wakoze ibikomeye natwe turishimye twongeye kugambira bushyashya kugwa ubugingo bwacu ngo uburinde Imana uyihaye ubugingo bwawe iraburinda iburinda neza ntabwo ari nk'abako ntabure bacu oya ntabwo iburinda nk'abako ntabure ntabwo iburinda nk'abazamu oya umugabo yigeze kuririmba indirimbo w'umugande aravuga ngo abantu basuzuguye Imana ngo bayihinduye umurinzi w'urugo rwabo ngo bagize bate Jana byumvishe ndi mu muka ndavuga nse Imana nayirindisha urugo rwanjye nabankoze iki Urumva no pastor w'umuganda wabiririmbe Ima ntabwo Imana nyita umurinzi nk'umurinzi nk'aba basekirite Oya ni nyiri urugo Hallelujah ni nyiri urugo nibirimo byose ibirinda nk'ibyayo ariko sinzabura kwibwira ngo iturinde itwite tugirire neza Iyo Imana ibitaho mwayibwiye mutayibwiye Imana yita ku banyu mwayibwiye mutayibwiye Imana igiye itunganya ubuzima itunganya ubuzima uyu munsi utakerera muri shitingi tumeze turi mu mazu y'imitamenwa n'abamanasi batari bazwi uyu munsi bazwi nk'abakozi b'Imana icyo wakora ni iki usibye kuyizamura amaboko avuga ngo ndakwihaye mwami wanjye Hallelujah nta kindi hari indirimbo ishize yose njya muririmba ngezi iriya mwaririmbye ivuga ngo akira ibyanjye byose sibyo twasi My friend, ngo menye ko ntawe kwizeye uzikorera amaboko. Iyo umuntu uyibwiye utyo se yarenga kagaragaza ko ibyo wavuze atari byose. Irabishimangira ngo kugaragariza ko ibyo wavuze nayo ibishyigikiye ikakurinda ikakwitaho ikakugirira neza. Imana yo mu ijuru ibaho umugisha. Imana yo mu ijuru ibiteho kanone Emmanuel Imana y'umwijuru bw'umugisha iyi ndi ni opportunity waduhaye yo kugira ngo twongere tubwire abantu natwe mu majwi yacu ngo Imana yacu yatangiranye amateka natwe n'uyu munsi iracyari Imana yacu tuzirikane kuba imbere yayo ibindi byose yereke izabikora kandi izabisohoza neza reka dusenge Mwami turagushimye kuko uri ugushimwa nta kindi twavuga Mwami umurimbyi yaravuze ngo urakwiriye niwe wenyine ukwiriye amashimwe niwe wenyine ukwiriye icyubahiro niwe wenyine mwami ukwiriye ibyiza byose bibaho ntabwo twabasha kubirondora n'ururimi rwacu ariko wumve ko imitima yacu iciye bugufi imbere yawe kuko wakoze ibikomeye mu buzima bwacu n'uyu munsi uracyabikora kandi mucunguzi uzahora ubikora kuko ni isezerano wadusezeraniye kandi uri Imana isoza ibyo wasezeranye ntujye unanirwa kubisoza weretse ubwoko bwawe abaja n'abagaragu bawe mwami ngo ubihishurire uko bwije uko bukeye mwami mu gihe gikwire ujye ubibutsa imirimo ikomeye wakoze mu bugingo bwawe ubibutse ingabo nyinshi watanze zigapfa ku bwawe ubibutse ikiru gikomeye watanze umwana wa Kristo Yesu watubambiwe ku musaraba ngo dukizwe ibyaha byacu ubibutse mucunguzi ukuboko kwawe gukomeye aho kwabanyujije ubibutse indwara wabakijije ubibutse muri cya gihe cy'ubukene no gutakamba kwabo kwabumvishije ukabagirira neza mwami numara kubibutsa byose utega amatwi imbabazi niba gutakambira kubababarira ujye ubababarira niba gutakambira kubagomororera ujye ubagomororera ubaho umugisha niba nca bugufi ngo bashaka amaso hawe ujye ubumva uri mu ijuru ubagirire neza Waishu ijambo rikomera avuga ngo amaso yawe azahora kubakiranutse ngo n'amatwi yawe azaba kubyo basaba ndakwize ngo iryo banga barihishurirwe mwana kugira ngo amaso yawe babeho n'amatwi yawe abe kubyo basaba ukomeze kutugirira neza ukomeze kutwambika imbaraga n'ubudahangarwa imbere y'imbaraga z'umwijima maze imitima yacu ikomeze kugubwa neza ujye ushimwe byose ku bwa Yesu Kristo mwana wacu amen Thank you.